reka nkwifuriza amahoro y'Imana yo dukomeje kubana kuri channel yacu Imvano TV, gushimira ko wakoze subscribe cyangwa ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Aka kanya tuje kukugezaho ibyiza byinshi byo kunywa uruvange rw'ubuki n'indimu ku buzima bwa buri munsi. Abantu bamwe kuri ubu bahitamo gukoresha ubuki mu mwanya w'isukari yo mu ruganda, kuko ubuki bufite muri bwo ibindi birenze kuba buryohera. Muri byo harimo kwica bagiteri no kubyimbura. Uburyo ubuki niyo wabubika imyaka n'imyaniko ugumana umwimerere wabwo, kuko nta mikorobe ishobora kubukora. Ku rundi ruhande, mu mutobe w'indimu naho dusangamo acide citric cyangwa citric acid, ikoreshwa cyane mu gusukura, dore ko yica bagiteri ndetse ikanazibuza gukura. Indimu kandi irimo vitamine C ku bwinshi. Iyi ikaba ingenzi mu kongera ingufu, ubudahangarwa no gusohora imyanda n'uburozi mu mubiri. Nubwo buri kimwe ubwacyo gifite ibyiza kibitseho, uruvange rw'ubuki n'umutobe w'indimu rugira akamaro kanini kurenza gukoresha buri kimwe ukwacyo. Dore bumwe mu buryo wakoresha kugira ngo ubashe gukora urwo ruvange. Gukora uru ruvange ntibisaba ubundi buhanga kandi ntibigoye cyane, kuko icyo usabwa gusa ni ibintu bitatu ari byo: ikirahure cy'amazi ashyushye, igisate cy'indimu n'akayiko gato k'ubuki. Nyuma yo gukamurira indimu muri ayo mazi, sukamo akayiko gato k'ubuki. Impamvu bigomba kuba bishyushye ni ukugira ngo ubuki buyenge vuba. Niba ushaka kugira mu maso hakeye, nyuma yo gukamuriramo indimu muri ayo mazi, sukamo akayiko gato k'ubuki. Kandi impamvu ugomba gukoresha amazi ashyushye ni ukugira ngo ubuki buyenge vuba. Dore uko wakora uruvange rwo kwisiga mu maso. Niba ushaka kugira mu maso hakeye kandi heza, icyo usabwa ni ukuvanga ikiyiko kinini cy'ubuki n'umutobe wavuye muri cya gisate cy'indimu. Uruvange rwisiga mu maso, usukirinda kuba wajya mu jisho mo imbere. Ubirekeraho iminota nka 30 nyuma ukabyoga n'amashyushye. Reka turebe imwe mu mimaro y'uruvange rw'ubuki n'indimu. Igikombe cy'amazi ashyushye, igisate cy'indimu n'akayiko k'ubuki ni rwo rugero. Icya mbere ni ukuvana uburozi mu mubiri. Uruvange rw'ubuki n'indimu rufasha mu igogora kandi rukaba rwiza mu kurwanya bagiteri. Icya mbere ni ukuvana uburozi mu mubiri. Uruvange rw'ubuki n'indimu rufasha mu igogora kandi rukaba rwiza mu kurwanya bagiteri zakwinjira mu rwungano ngogozi. Kubera ya aside yo mu ndimu, bifasha igifu kugogora kandi bigatuma kitarekura aside nyinshi. Binatuma kandi umwijima ukora indurwe ihagije ifasha nayo mu igogora. Uretse ibi, uru ruvange rutuma ujya kwihagarika kenshi, bityo bigatuma imyanda isohoka. Kwihagarika bisohora imyunyu idakenewe, ibinure ndetse n'uburozi bwatera kanseri zinyuranye. Akandi kamaro kuri uruvange harimo gutakaza ibiro. Nubwo muri uruvange harimo amasukari menshi, nyamara nta karori nyinshi zirimo, ubwo kuba harimo vitamine n'imyunyugugu bituma ugira igihagisho. Kandi uko binafasha mu mikorere y'umubiri, bituma hatwikwa ibinure byinshi nuko ibiro bikagabanuka. Uru ruvange kandi rufasha mu kurwanya inkorora no kubabara mu muhogo. Impamvu abantu benshi bakoresha uru ruvange mu kwivura indwara zifata mu buhumekero, cyane cyane inkorora n'ibicurane, uruvange rwongerera ingufu ubudahangarwa kubera gukungahara kuri vitamine C kandi bigafasha mu koroshya mu muhogo. Uruvange kandi rufasha mu kwihutisha imikorere y'umubiri. Uruvange rw'ubuki n'indimu gifitemo ubushobozi bwo gutuma umubiri ukora vuba, nuko bikawongerera ingufu. Ibi biba ingenzi ukirutse, yaba indwara cyangwa igikomere, ndetse n'umwihariko mu gihe uri gukira gripe. Uru ruvange kandi rufasha mu kurwanya ibiheri. Uretse ko wabyisiga mu maso nk'uko twabibonye tugitangira, kunywa uruvange rw'indimu n'ubuki birafasha mu kuvura ibiheri byo mu maso. Ibi biterwa ahanini n'uko harimo vitamine C ndetse n'ibirwanya bakteri. Uru ruvange rw'ubuki n'indimu kandi ni rwiza mu kuvura ibiheri byo mu maso. Ubusanzwe indimu yonyine irakoreshwa mu kuvura ibi biheri byo mu maso. Iyo yivanze n'ubuki byongera ingufu. Uru ruvange rw'ubuki n'indimu kandi rufasha mu kongerera umubiri ubudahangarwa. Nk'uko twabibonye, indimu ikize kuri vitamine C n'ibindi binyuranye bisohora imyanda mu mubiri kimwe n'ibyica bakteri, ubuki nabwo buzwiho kugira ingufu zo kwica bakteri. Uruvange rwabyo rero ni ingenzi mu gutuma abasirikare b'umubiri wawe bagira ingufu zidasanzwe. Uru ruvange kandi rwifashishwa mu kuringaniza aside mu mubiri. Nubwo abantu benshi bazi ko indimu irimo aside nyinshi, nyamara iyo aside yo mu ndimu ariyo citric acid igeze mu mubiri. Nubwo abantu benshi bazi ko mu ndimu harimo aside nyinshi, nyamara iyo aside yo mu ndimu izwi nka citric acid iyo igeze mu mubiri, bifasha kugabanya aside iba iwurimo. Rero bifite akamaro kuko
Burya indwara nyinshi za karande ziterwa n'uko aside yo mu mubiri iba yarazamutse. Kunywa rero uru ruvange bifasha umubiri kwirinda indwara za karande zishobora guterwa n'uko aside yo mu mubiri yazamutse. Icyo kwitondera, abantu bamwe na bamwe bagira ubwivumbure ku buki. Niyo mpamvu kuri bo hari igihe kwisiga uruvange cyangwa gusiga ubuki ku bikomere bishobora kubagwa nabi. Ikindi kandi ntuzisiga uruvange rwabyo ngo urutinze ku ruhu kuko byatera uburyaryate. Niba usanzwe udakoresha ubuki, ni ukuvuga bukugwa nabi, ntuzakoresha uru ruvange utabanje kugisha inama muganga w'indwara z'uruhu. Iyo ukoresheje uru ruvange bikakugwa nabi, reba niba utakoresheje ubuki butari umwimerere cyangwa indimu nyinshi kurenza ubuki. Igihe cyose wakwita ku ibi ngibi, umubiri wawe wabyungukiramo ku bwinshi, kubera yuko ibyiza byinshi by'ubuki n'ibyiza byinshi by'indimu biba byakoranye, bityo umubiri ukabibonera icyarimwe, bikaba byagize ingufu zidasanzwe kurushaho. Tugushimira dukomeje kubana kuri channel yacu Imvano TV. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turagushimiye.